Isso é chimichani, e mandou com um de chá, não de acuíça cura com um par de cura com. Na chile de gato, Hawaii, Richoso, de toda uma conexão. Ari que mandou chimichu do chuvoje, com o nabdi, menero, né, menê. Não mo sinto a sangue de usar o Hamnab Gandhi, o Hamnab Gandhi, no Kuvuga, o Tindor Gandhi, Beraga, Tiza, Masa Kuchisgua. Ya, Nagatungu, Tizakumis, Butahana, Pachu. Mbere rero yuko dutangira reka dusenge kugira ngo yuko Imana ibishaka kandi amagambo yo mvuga afasha agomba gufasha mu izina rya Yesu. Mana ndagushima ndaguhimbaje kwemeye ko twongera mwawe Imana nziza kuvuga ineza yawe, kuvuga urukundo rwawe, kuvuga imbabazi zawe. Urakoze mwami ko ngiye gusangiza mwami inshuti zanjye bene data mwami Imana nziza urugendo rwanjye kugira ngo haba urwo rwakomeza ku ijambo ryawe tubwira neza mwami Imana nziza ko amagambo mwami Imana nziza y'abanyabwenge agira umumaro mwinshi kandi Kristo Yesu agakiza abayumva bose, bityo mwami tuvuga y'ubwenge hanyuma akiza abumva bose mu izina rya Yesu. Amen. Imana ishimwe cyane rero ndishimye ko mbikoze mbishoboye. Mbere na mbere, mbere yo kuvuga uko mbere yuko ntangira kubabwira uko nakishijwe, ndababwira gato kuri ubuzima bwanjye kuri Napin. Amazina yanjye ni Napin Tumuhoze, nk'ayo nkoresha n'ubundi kuri Facebook. Napin Tumuhoze Kerin ni izina ryanjye, gusa ryo ntago ari ryanditse mu ndangamuntu, gusa n'iryanjye naryo, ariko nuko ritanditse gusa ko naryo n'iryanjye. Nkaba ndi umwana wa mbere, ndi mfura, mu bana babiri, abakobwa babiri, barara papa wanjye, mama wanjye yitabye Imana nkiri mutoya, ariko ntabwo nari mutoya cyane, ndamuzi. Nakuze mu buzima buri fair bivuze ntabwo mbega iby'ibanze byose nabashije kubibona ku bw'ubuntu bw'Imana. Niga ku bigo byiza, nta kibazo na kimwe, mbona basic needs, ibyana bose bashaka, ntago navuga ngo nishwe n'inzara, ngo nakuriye mu buzima ngo bubi cyane cyangwa iki. Papa wanjye ni umugabo w'intwari cyane, Imana imuhe umugisha cyane, kubera ko yarandeze ibishoboka byose ndabibona, Imana imuhe umugisha cyane. Ariko uno munsi sinshaka kwivugaho cyane, ndashaka ko tugaruka cyane kuri Yesu, ku mugabo ukomeye, umugabo uhindura amateka, umugabo uhindura ubuzima. Nubwo bwose ibyo byose nari mbifite, nubwo bwose iby'ibanze nari mbifite, nubwo bwose numvaga nta kibazo na kimwe mfite mu bigaragara cyangwa se mu bifatika, ariko numvaga muri njyewe hari ikintu mbuze ntazi icyo ari cyo. Numvaga ntago nishimye mu mutima, numvaga ntago ngera ku byo nshaka, numvaga ntago ntakunze abantu. Hari ukuntu uba wumva utazi ikibazo ufite, udakunze abantu, utabohotse, wumva hari ukuntu ibintu bimeze bitari byiza, kandi ubizi neza muri wowe ko bitameze neza, ariko ukambara ishusho cyangwa ugashaka nyine kwigira ukundi kuntu utari. Ni mu buryo bwo kutiyakira, sinzi ukuntu nabivuga, kandi mu by'ukuri ufite inshuti nyinshi, ufite abantu benshi bagukunda, nawe ufite abandi bantu wita inshuti, ariko mu by'ukuri atari ibintu biguturutse ku mutima, kandi ibyo ngibyo ni bibi, ndaza kubigarukaho cyane. Impamvu nshaka ko turi bubivugeho ni ukubera ko mbizi neza ko abantu benshi babigendamo batabizi, batazi ikibibatera, ariko bagasanga hari ukuntu kibabayeho bitabashimishije, ariko kuko nta bundi buryo bafite bwo kubivamo bakemera bakabibamo. So twihuse, ubwo ni ibyo ngibyo. Najyaga gusenga bisanzwe nk'abandi bana buri ku cyumweru, nkumva ijambo ry'Imana, nkasenga bisanzwe biraho ngaho, ubundi nkakomeza n'ibindi. Ubwo nize primaire, ndarangiza nkatsinda neza cyane, nkagira amanota meza,
Il va primaire, terminé secondaire. Il a bon, natif je joignais c'est moi quand il est secondaire. Natif je joue goûte Harry Kushuri Ahoni Gaga Harry groupe de prière, Kuri habita groupe de prière. Ni mon cas a dit mon sous-groupe de vin. Iman il a quoi? Ich umunu es iman a mukore isha ichori cho chamber. Kuri a quoi? Na guzingo iman izanyura izakoreshande izanyura kurinde. Wowe ugomba kuba uzi kandi wizeye neza ko Imana sinzi nari nzi ko Imana ibaho kandi ibyo ari byo byose dukunda kuko na mbere hose iyo nagira ikibazo nkumva ntazi uko bimeze kuko umuntu uri muri ino si umuntu wese agira ibibazo hari abantu bashaka kukureba bakavuga buriya se yagira ikihe kibazo buriya se kuki yagira ikibazo ariko umuntu wese aho ava akagira yagira ikibazo igihe cyose tukiri no muri isi ibibazo nta hantu twabicikira uretse hamwe honyine ndibuze kugarukaho cyane rero kubera nyine ibyo bibazo kubera ko nyine numvaga ntazi ikibazo mfite bon ubu ngubu ndi gukura nkagenda numva abantu babivugaho bavuga iki nshobora kuba nange nari mfite depression kuko na depression ubundi wumva ngo ni indwara ngo se ni ibiki ariko ni indwara mbi cyane aho nyine nakuze nkajya numva abantu babivuga bakabisobanura bakavuga ngo depression ngo ni iki ngo ni agahinda gakabije nyine ngo ntabwo wishima na urigunga ukumva ntabwo ukunze abantu ibyo rero njyewe ntago mbere nakoreshaga ibiyobyabwenge ntago nigeze njya mu biyobyabwenge ntago nigeze njya mu nzira mbi zindi gusa nisanze gutyo nyine nisanga meze gutyo nisanga niyumva gutyo ntazi nange impamvu byaje ntazi naho byavuye ariko gusa impamvu nyine ubwo nicyo satani abereyeho satani ni ukwica ni ukurimbura nta kindi cyamuzanye ni cyo kudukorera ariko Imana ishimwe ko nayo ihari ubwo rero narakijijwe maze imyaka itanu nkijijwe ubwo nkikizwa nyine natangiye kubona ko byibuze hari intego hari umuntu ubayeho ubu ngubu yibaza ese ubundi ubuzima bwanjye buvuze iki ese ubundi kuki mbayeho ndagira ngo nkubwire ko Imana igufiteho umugambi wowe niwishaka ukayibaza ukashaka kwigisha inama ugashaka kuba inshuti yayo izakubwira umugambi igufiteho kandi n'umugambi mwiza ku buzima bwawe ntabwo ari ikintu kibi ntabwo Imana igutekereza nabi ibyo waba uri kunyura mu byose uko waba usa uko ariko kose uko waba umeze uko ariko kose muri yo mu Mana harimo intego y'ubuzima maze gukizwa nihuse kubera ko ntabwo nshaka nsuzajya part 2 ariko nyine ndagira ngo at least nyine twumve gakeya nyine kubera ko hari ibintu umuntu anyuramo akumva niwe wenyine ubinyuramo ariko wakumva undi muntu nawe byamubaho nawe yabinyuzemo kumva ibintu birashoboka nta muntu uri perfect Imana niyo nkuru Imana niyo iyikiza niyo mushuti nyamushuti ibintu byose bizashira nkuko nabibabwiye na njyewe ntago nari mfite ikibazo ngo ibiki abantu bakajya gushaka Imana ngo barashaka ibintu ngo barashaka ibiti mu by'ukuri ntabeshye twese tugira ibyo twifuza ariko mu by'ukuri njyewe nta nubwo nari mfite icyifuzo kibifatika ku mana njyewe nari mfite icyifuzo cyo ku mutima wanjye wa nabanje nkishima kwa by'imbere hari abantu benshi rero baba bafite ibibazo bitandukanye hari abandi bafite ibibazo bifatika like biri financially based hari abandi bafite ibibazo by'ubukene mu bundi buryo bwo mu mutima hari abandi ariko icya mbere ni ukumenya Imana icya mbere ni ukumenya Yesu kuko Yesu niwe waje kubikemura ijambo ry'Imana muri John 10:10 muri Yohana 10:10 avuga ngo niwe waje gutanga ubugingo n'ubuzima byose muri we harimo ibintu byose so maze gukizwa ntitangira umurimo w'Imana ibintu bitangira guhinduka nyumva na hari ubuzima nari mbayemo mbere ubuzima nari mbayemo mbere n'ubuhe nubwo nababwiye ntabwo nari nzi impamvu mbayeho numvaga ntazi ibyo nkora umuyaga waransunikaga nkajya nkusunitse ntabwo nari nzi gufata ibyemezo ntabwo nari nzi gusenga uko nkwiye gusenga na ibyo byose ariko nyine maze gukizwa Imana irabinyigisha ndashima Imana ndagira ngo ubwire ko niba hari ikintu wumva utazi cyangwa hari ikintu wumva ushaka ku Mana umenye ko Imana yakigwa kandi ko Imana igukunda kandi ko Imana igufiteho umugambi mwiza ko Imana ibasha kugukorera ibirenze ibyo abantu bashaka kugukorera ko Imana ifite imbaraga ko Imana ifite ubushobozi
ko imana ari imana kandi ko iri hejuru ya byose ko nuyizera izabasha kugukorera ibirenze cyane ibyo usaba ndetse n'ibyo utekereza so muri part 1 ubuhamya nandi kuvuga ku nzira donc ubuzima bwanjye bwa mbere agakiza hanyuma ukuntu nakijijwe n'ukuntu ubuzima bwanjye bwahindutse nyuma yuko nkizwa hanyuma muri part 2 ni kwa gatanu najya ngo mbasogongeze gatoya hanyuma muri part 2 nibwo nzajya in details kuko ibya kera ubundi biba byarahise nta nubwo umuntu abashaka arabivuga kugira ngo wumve ukuntu umuntu yari abayeho udashobora kureba umuntu ukumva uyu muntu ashobora kuba nyine there is this saying bavuga neza ngo she has all it together but no one has all of it together no one has it all no one is perfect no one knows everything and no one can do anything by themselves if it's not God whatever you can do if you do not believe in God you're gonna be disappointed at the end of time but what I'm here to tell you that if you can give if you can surrender your life to Jesus Christ if you can love God as he loves you if you can let him come in your life you will never regret your life is going to change and you're going to really really live a life with purpose in his name nasomye igitabo cyitwa a purpose driven life by Rick Warren icyo gitabo niba umukizi niba utaragisoma niba ugifite ukaba utaragisomye ko ndibuka hari igihe bagitanze cyane mu rwanda like cya gitabo kabisa nanjye cyaramfashije cyampindura amateka ikindi navuga nyine niba utumva ibintu ujye ubibaza imana ukubyumva ntuzashake gukoresha imvugo y'undi muntu w'umupasitori runaka ngiki twese yesu yaradupfiriye twakigererayo umunsi wa none nta mugiriki nta muheburayo nta muyuda yesu twese yaradukunze twese ajya ku musaraba aratubwira ngo ndabakunze njye ndabashaka kugira ngo mbahe ubuzima rero kuko nta limit cyangwa nta tangiriro yuko wowe ntabwo wamugeraho kubera ko ntabwo ibyo birimo wowe niba wumva umushaka muri wowe musange kandi aravuga ngo abarushye n'abaremerewe nimuze musange hanyuma nzabaruhura ndabashimiye cyane kubera ko imana ibaha umugisha ukuntu support ndapostinga mbona abantu banyandikira bansaba ibitekerezo bansaba ibiki ni ukuri imana ibaha umugisha nawe nabasha gusubiza imana ibaha umugisha ndabakunda mwese nta muntu n'umwe nkuyemo impamvu ntasubiza rimwe na rimwe ni uko mesaje ari igihe nyine nziza nkabona zibaye nyinshi wenda nka sikorolinga ikindi kintu mba nshaka ko tuvugaho ni ku jambo ry'imana ok n'ibindi twabivugaho ariko cyane cyane ku byubaka ubwami bw'imana to be honest umuntu unsaba ngo nimero cyane ngo ibiki n'ibiki pe hari impamvu ifatika byo cyane ifatika bwo apana bya bindi biza mu byo birumvikana ariko bitari ibyo uyu ni umurimo w'imana account social platforms social media platforms zanjye ubungubu guhera nyine ubungubu nzabivugaho kwa gatanu ni ukuzikoresha mu kubaka ubwami bw'imana nk'uko ubuzima bwanjye nabuhaye imana nabyeguriye imana hanyuma ndashima cyane ndashima support yanyu kuri Fort Muhoze nzabigarukaho mu buhamya part 2 ndabashimira for support yanyu kuri Rwanda New Shine actually niyo platform nkoresha mvuga ubutumwa nuko nkoresha my social media FB account kubera ko ariho mfiteho audience nyine ariho nzi ko abantu bamwe na bamwe bashobora kuba bakumva ubuhamya hanyuma bikabafasha ariko ubundi mu by'ukuri niba ukeneye ko imbaraga mu gusenga niba ukeneye ese umuntu yakizwa gute niba wumva ubabaye mu mutima rwose open up njyewe personally ndabizi hari ibintu umuntu aba atumva akameze neza uravuga ko ubabaye uri kwirya wowe ntabwo ari ukwirya abari biba biseriye kandi nta n'ubwo uzi aho byaturutse ku mubi nyine bityo rero ndakumva ntuzatekereze nabi ngo wumve ngo ugeze kuri level ngo yo kwiyahura yo kwiyambura ubuzima hoya
guhuza bikore kubera ko Imana iragukunda kandi gufiteho umugambi mwiza mwiza aho waba uri hose uko wameze uko ariko kose uko waba usukwa ariko kose ibidashoboka today cyangwa ibitarashoboka no munsi ejo bija ujye wizera ko bishobora gushoboka bizashoboka mu izina rya Yesu mu Mana niho hari ibyiringiro mu Mana niho hari ikizere mu Mana niho hari byose ushobora gushaka ndetse niyo utabibona nawe umenye ko ejo bundi Imana izabigushoboza murakoze cyane rero ndabashimiye cyane narifite abantu ndabizi ko amasaha yagiye but ndashima Imana kubera ko ndayipostinga kuri Facebook account yanjye kugira ngo umuntu wese uyishaka azayibone so naho kwa gatanu mu buhamya part 2 Imana ibahe umugisha ndabakunda cyane ciao bye reka dushime Imana Mana ndagushima ndaguhimbaje mwami kunshoboje mwami Mana nziza kuvuga ineza yawe kuvuga urukundo rwawe ukomeze kubinshoboza mwami no iteka ryose mu izina rya Yesu amen